ndababwira ugeze ugeraho crash nyine nko kwishuri babarije uwo kwishuri nyine ukajya guys mutubwire muri comments niba nambitaho ibyo byambayeho ugaze muri gwa mwaka byagenze bite niga simulasi nduzara kuri ikizamini cya leta twebwe ahantu nyise muri public gusa abantu twiganye mba mwese ndi bose yari muri public rero twitwegerera private school ngo birangije nyine urabona ukuntu ujya kohereza site mwitegura ibizamini nta kibazo rwose mva ize ndiga akayi muri rwose abantu twigaye murabizi turi gufata bisanzwe turi gufata amarokare baduha amarokare banaduha n'arubi byose nyine baduha rokare baduhereza n'intebe zo kwicara nuko akundi batondera tuzicara n'abana nta kibazo ngo turicaye ariko noneho twe turi mix nabo ngabo niyo private twe twegeranye noneho nza kubona umusore tuje gufata umusore mwiza ibiga ati mwana uyu musore kari mwiza aho nyine nkajya muteraho akajisho mwajya mwejisho mva tumenye umwana n'ibiki noneho ubwo birangije tuza gukora duhera ku mibare y'ababizi akenshi n'imibare duheraho muri wore noneho ubwo ngubwo mbandatangiye ndakoze ariko noneho narangiza ngo njya yitisharaga nko hakuryanye ku ya kabiri nkatera akajisho nkavuga ati kandi nyine ntabwo ari kunyanya ndakana nkavuga ati ubundi mwana nyitayeho uwo musore ndamukunda noneho nkacunga nko gukora ikizamini vuba nakirangiza nkajya ndeba noneho maze ngo n'amazina yose njye narayafashe amazina uwo kubaza gusoma liste we kanino bicaye bakabwira baje guterera ku mese umva n'amazina nene yafashe urumva naho nkajya ngira gusoma ko yava voice imibare bishyitse nabo nagizizana nkagira nkajya ndebe avuga ati mahano umusore noneho mbaza ngo ku munsi wanyuma noneho ikizamini avuga ati mahano yagenze umusore ko namukunze none nibwo namukunze bi none mukarashingera ati umusore nuko turakora ikizamini aho nyine nkabona nanga kumva y'abantu babumva muri private kenshi baba bari smart basa neza ari abasaye ndavuga ati man turakora ikizamini cyanyuma arangije ndamwitegeza n'ibisanzwe arangije mu meeting aragenda nubwo ngo ndamukurikiye tugera ahantu hari ibikoni bategeraga ararenga aragenda ageze ku mutwe ibaze ko n'izina rye mbyibuka kandi nje n'imyaka irenga myinshi cyane urumva muri wowe bari ichanimata nashobora guys muri comment mutujyaje tubwire barabiri aho kwashinze kuvuga ati mana yanjye my clash cause ngero byambaye mwese basitari niba ngewe rero mu hambere secondaire ariko nimwe mugera mu kigo ukumva nyine wafashe ikigo witorije noneho sinzi ko nagiye muri refe ngiye kurya ngiye kureba twakundiye bamwe turi kureba nyine muri kwimenyereza ikigo ntwara nyine nkimenyereza mbona pe kumubona ndareba basoni yavana namukrashinze ndetse ngamuzi wira mu kinyawani wira siyasri Rabbi kabisa ni muremure aseka neza hello ndabasuje nanone kandi bahaye ikaze nk'ibisanzwe kuri Niyonkuru media abantu benshi muri comment bagiye bambwira bati rero muri iki turimo dufite stress umva urabizi nawe kuri isi mwese murabizi hamba ati dukeneye story dukeneye igihe cya story time uyu munsi none guess what ntabwo ngiye nyine nazanye n'umutumire ariko nawe tuzanye story zishyushye buri wese atere agatebe yicaye maze kuri Niyonkuru media mwende mutubwira muri comment tushaka gusharinga mwagiye ariko muri za stories sekeje cyane kandi natekereza ko bimeze neza utameze neza ibihe birahinduka uyu munsi ushaka kubona byanze ariko ejo cyangwa ejo bundi hamwe n'Imana hamwe no gusenga ibintu bikagenda neza mwegere nyine twakira umushyitsi wacu kuri Niyonkuru media hanyuma dutangire story zatahandi rwose muri yacikanwa reka tumwakiriye atwibwire murakoze cyane kunyakira kuri Niyonkuru media abazina yanjye nitwa MBEGA Nela murakoze
ati keza neza umeze neza umeze neza cyane none se cyaba ari ikihe kintu wigeze gukora mu buzima bwawe ukiri umwana uvuga ati mana yanjye wasize iminsi inyuma nta n'ikindi kintu uri kubyigana umunsi n'iby'isukari zingenze gute se nyine mama nawe gusa ndababwira mama wampaye isukari wampaye isukari arabyanga urabona uti ndabona ndashaka isukari yinjira mu cyumba arampa mwana we rwose yumvira gusa urimo kumumenya kuyikura amashara mwana witwara ahita amufata neza ati ndagufasha wanjye mbere yarahise ejo nazibagira uvuga ati mwana ntabwo noneho njye reka mubwire njyewe nyine kera wumva njyewe narewe mu cyaro bose abantu bacu babizi bize no kwishinge mbarizaga muri P5 bavuga ati karine rero tugera ngo twize yari muri weekend ariko gatandatu bavuga ati rero tugusize ku rwego duhari uze guhata bino birayi barabinyereka ubihate ubiteke ndahata ngeze kuri nka bitandatu navuga ati reka sinabyivira nahise umunayizi muri comment mutubwire nahise batubwire ngero nawe byarabaye nahise mfata bya birayi mfatamo ibirayi nka bitatu narahase ndahata ngeze numva ndanane ko ndivuze ibi nabivamo mfata ibirayi bisigaye ndagenda ndabihisha bishana mu bitoki mu bitaka none aho gusa ndamubwira ntugeze ugeraho crash nyine nko ku ishuri babarira nko ku ishuri nyine ukajya guys mutubwire muri comment niba namwe bitaho ibyo byambayeho ugaze muri gahunda mu wakanga byagenze bite nigaga sinyasiri nduzajya gukora ikizamini cya leta noneho twebwe ahantu mwese muri public gusa abantu twiganye mba mwese ahandi bose yari muri public rero twe twegerera private school noneho ngo birangije nyine urabona ukuntu bajya kohereza site mwitegura ibizamini nta kibazo rwose mva nize ndiga akayi muri rwose abantu twiganye murabizi turi gufata bisanzwe turi gufata amarokare baduha amarokare banaduha n'arubi byose nyine baduha rokare baduhereza n'intebe zo kwicara nk'uko kundi batondera tuzicara n'abana nta kibazo ngo turicaye ariko noneho twari turi mix nabo ngabo niyo private twari twegeranye noneho nza kubona umusore tuje gufata umusore mwiza uvuga ati mwana uriya musore kari mwiza aho nyine nkajya muteraho akajisho mwongera ijisho mva tumenye umwana n'ibiki noneho ubwo birangije tuza gukora duhera ku mibare y'ababizi akenshi n'imibare duheraho muri wore noneho ubwo ngubwo mbandatangiye ndakoze ariko noneho narangiza ngo njya yitisharaga nko hakuryanye ku ntera ya kabiri nkatera n'akajisho nkavuga ati kandi nyine ntabwo ari kunyanya ndakana nkavuga ati ubundi nyananyitayeho uwo musore ndamukunda noneho nkacunga nko gukora ikizamini vuba nakirangiza nkajya ndeba noneho baza ngo n'amazina yose njye narayafashe amazina ye uwo kubaza gusoma liste we karine bicaye bakabwira baje guterera ku mese umva n'amazina ye narayafashe urumva n'abahajya ngira gusa nako yava history imibare bishyitse nabo nagizizana nkagira nkajya ndebe avuga ati mahano umusore noneho mbaza ngo ku munsi wanyuma noneho ikizamini avuga ati mahano yagenze umusore ko namukunze none nibwo namukunze pe none mukarashingera ati umusore nuko turakora ikizamini aho nyine nkabona nanga kumva y'abantu babumva muri private kenshi baba bari smart basa neza ari abasayi ndavuga ati mana turakora ikizamini cyanyuma kirarangije arangije ndamwitegeza n'ibisanzwe arangije mu meeting aragenda nubwo ngo ndamukurikiye tugera ahantu hari ibikoni bategeraga ararenga aragenda ahetse ku mutwe ibaze ko n'izina rye mbyibuka kandi ngiye n'imyaka irenga myinshi cyane urumva muri wowe bari icana nashoboka guys muri comment mutubyaje tubwire mu barabiri aho kwashinze kuvuga ati mana yanjye my clash kazi rero byambaye mbese nyine njyewe uri mu hambere segonderi hari ukuntu nyine ugera mu kigo ukumva nyine wafashe ikigo witorije noneho sinzi ukuntu nagiye muri refe ngiye kurya ngiye kureba
twakundiye banga tureba nyine n'ikwimenyereza ikigo bitwara nyine nkimenyereza kubona pe kumuhora ndareba basoni yavana namukrashinze ndetse biramuzi wira mu kinyawani wira siyasri Ravuze kabisa muntu ni muremure aseka neza none mutugenda bigira ko batugenda ndabona ati mwambere mukambira umuhungu ninde uri kubibura hariya ingabo bakubwira gito umunsi wose umenya impande yigahe wiki cyose tujya muri exam bahita nyine kubera ko bavangaga abo mu wa gatatu n'abo mu wa mbere n'abo mu wa kabiri tugakorana ikizamini ayiwe agati kabisa ndakwinjiza ntabwo nyine nzi nyine amazina y'uburyo ndi bujye kuri lisite nyine aho mwese mugahura muri rumwe nkorera muri rumwe ya mbere igihembwe cya mbere nawe nsanga bamubaza ugati ndavuga ngo byiza nyine ntabwo biba n'ubugende mugitondo basanga yaje kwiga ari mu masomo none ari guseka ariko mbere mu cyangwa ndamukunda mwana none nza kugera igihe abarimu barazi nyine bari kuduhindura intebe kumwe abo bicaga mu gitondo barabihindura ndavuga naribi ubu none nicaye njyenyine none aratazi umusimi ya street awe abarangije ahita aza yicara inyuma yanjye oh my god avuga ati mara ndamubonye ndongera ndakoze igifaransa mbona nuko ndaje mutubwira muri comment niba yagize ibya crash cyane cyane mwana nongeye namwandikira urupapuro ndamubwira ati ntabwo nzi gusa nawe gukrashinze wow yo nisi ndamubwira abishuwa wamwandikiye namwandikiye agapapushiri wakamushiro ati ntabwo ari njye n'abashuti bawe nyine bakamushyiriye baramubwira ati hari umuntu wakwandikiye akira ubutumwa arabusoma aravuga ati rero uwabyanditse naze tuvugane ndavuga mwari amutumiza kandi ntabwo naje gushobora kumuvugisha izo mbaraga nahise hakurya ahubwo mbwira abantu barigeze kwiba nyine nk'ikaramu ku ishuri n'ukumva reka twakubaye nyine none twihera zawe umva mubwire cyane cyane iyo muri kimwe kuko ndabyibuka hari ukuntu mu rwanda bihe noneho ukayita umva muri kimwe umuntu abajagaraye ibiki gutaha kugenda umfugaraye hataje noneho njyewe ibintu byambayeho nyine nakundaga gutabika guys mutubwire muri comment narabaga bike buri munsi muri primary ndangije ndavuga nti noneho baranyica bamaye bike uyu munsi nshyashya ejo ndanyambwira mu bwongo bike zinese nkora naracunze ndacunga ubwo mwinshi wicaraga inyuma yanjye kwa kundi yikurura ariko umucunga agiye n'ibinikaye ndayifata ndangije navuga ati nkije ngiye kuyifata nshoye mfata kompa guys kompa yo muri boîte matematikale ndayifata rero karine ibintu byose ndabihindura ndavuga ati mva ishuri bagiye kumisha araza avuga ati bike yangiriye barashaka muri classe bike ati we akari bavuga ati kari inzira bike ndayibera radide ikaramu yanjye bamaye mu rwamaye ni nshyashya nashizeho dore hariho 30 urabona nyine ku makaramu ya bike habaho iyo kigero 32 ndabyibuka hagati dore 32 hariho Karine niyo muri Karine iyi bike ni yanjye shamara ibintu byabyize umagena kuremba cyaro kuremba cyaro nyine kujya kwiga mu gitondo babanzaga kuzana amazi ukanakubura imbuga kujya ku ishuri nawe bikagera ku wa gatanu mva nananiwe kuko hano twigaga abanza biga muri primary murabizi twakoraga urugendo ibintu byo mujyana ntabwo biba byoroshye noneho bikagera ku wa gatanu mva nananiwe ku wa gatanu kenshi nawe nkafatishwe oya narwaye mu rugo barakomaga mu gitondo byuka dore bwakeye umunsi ntabwo urigaha oya ndumva nameze neza ngati warwaye se nawe umuti
ibaze kwirwaza nabo bagahita bagushakira umva twarwaye iki ndumva ntameze neza mu mutwe urukunje umutwe uri kukurya mama agahita ajya gushaka imiti muri farumasi hose ati byuka ati mwana wawe ushaka utuganya igikoma akazana n'ibindi ibaze kumwica gayi mutubwe n'imbaraga wigize ubundi tutarwaye akazana imiti uca nkajya mbona ko ndikora ati mwana ejo sinzongera mbonye kudahura kwa gatanu nkanywa imiti nkayinywa ugakamiriza iraze kunywa paracetamol utarwaye shaka kubera iki umuntu ariko gatishwe sinasubira mba nino ahubwo usanga nk'indika wigeze nyine ugenda muri bisi ugera hasi ujya wigize ugenda mwinjira ukicarana n'umuntu uri kurya shikare babarira guys ni bari baraguretse kandi urubyiruko kenshi turabikora umuntu akajya yikinyeshwa yumva ari wese yapfuye cyangwa urubyiruko turabikora umuntu arahekenyaga ni kureka ngo mwere birabangama twari umuntu yahekenya mwisharanye kandi cyane cyane abantu b'urubyiruko turabikora ukinjira muri bisi guhekenyaga n'uwo wagira umwaka cyane cyane abantu b'ababyeyi ntabwo bikunda aje no gutegura temwa kirira biravuba umuntu agahekenyera nk'amasaha 3 kibazo shishikarete byashizemo uburyohe agahekenyera muri senga y'ikibazo cyangwa umuntu akinjira muri bisi wenda nka mu mujyi uviremera cyangwa ugiye uviremera ugiye mu mujyi cyangwa ugiye Kimironko mu za bisi umva yitonde nawe urabizi ko ari uhagarara ukagenda umuntu arahindira muri bisi yikubise ikintu cyiswe parfum yindi nyinshi guys ntabwo abantu babikunda kuko hari igihe umuntu wenda basanzwe arwara noneho umwongereye bya bibazo by'uko uzanye oderi ishobora kuba wenda umukubera nziza nibyo ariko we noneho akumva neza yayo kubera ko ugiye muri pabe wagira ntabwo abantu babikunda umva noneho umutera akandi kantu muri bisaro birutse muragiye wenda n'urugero mugiye hehera nk'Inyabihu bisi muvuye Nyabugogo mugiye Nyabihu urabona nyine muri bisi habamo abantu batandukanye mukagendana harimo abantu bakuze harimo abantu batoya mbese ababyeyi mukagendana n'umumama cyangwa umupapa ukuze noneho wenda nk'umwana we ahagiye mugiye gusaba abana be cyangwa iki uramamagaye ngaro ngo wari uzi ko wageze kuko imana agatimana uyu muntu ntabwo siko basi ari kutubana ntabwo siko basi telefone kandi nyine hari abantu babikora bazi ibintu by'imana waragiye muri bisi umuntu akavuga akagura ntabwo siko abaye nuko nava mu rwayo nibaza nagiye ndwaye umugenzi umva nyine abantu barabikora ahubwo se kamubaza waba warigeze wohereza message cyangwa wenda nka voice note ndende y'iminota 2 ugasanga umuntu wayihaye ntabwo ari ushaka kwiha cyangwa yandikishe ndenge kwandikira sheri byohereza mama ngo sori ngo sinzongera ngo ntizarangaje kandi ngo kandi njye nawe nibabarije umubyeyi arabisomye hagati nta mwana afite none se mwana wa kuva ryari iyo nawe yabaye mbese iyo byakubayeho njyewe byambayeho cyane noneho njyewe nyine abantu tuziranye gaze muze muri comment batubwira byaba nyinshi tuziranye mu gukoresha voice note nta nubwo kuba wenda ninyorohera narayifashe wakuri nyine ufite wenda urugero keza bakeza nk'abatatu muziranye ariko ushaka kwandikira keza wenda mu mwanya noneho njyewe ndangije nimeza voice note ndayifata njyewe umeze neza kuko umeze neza nanjye umeze neza amakuru yawe n'ubuse ushaka za gahunda twazazikora ejo waboneka ku isaha saa 8 ubu voice note nkayohereza nawe uzi rwose aravuga muri comment iminota 2 kandi yamaje kwisoma nkasanga ndisi bumva uko toye message kohereza message ngo wayabonye se ukavuga ngo nayabonye amaki agahita avuga ngo amafaranga kutayamaye ubeje umuntu utari ugaseba we maze ugaseba ugasanga weje umuntu utari
ugasanga byoroshye nawe muri komedi batubwiye kutubwira byagenze niba koko ibyo twavuze nawe bijya bibaho noneho bamubwisha ibintu bikorwa hagati mana yanjye mbayeho n'ibiki muri mu ishuri urahagurutse wenda kufuraje cyangwa tisha bitewe n'uko umwita araje arigishije nta kibazo urahumva aravubajije ikibazo uramanza ati emva ndizeye narine nkahaguruka ari nka definition ukavuga kandi narashe hanze warashe hanze ibyo watanze siba ibyo bintu guys hari mu byabaye hari ibintu bitubaho ariko nanone reka mubwire ntabwo twabura abantu bakurikirana iyo media barabizi ibintu by'ubwenge tuba tugomba kubivuga buriya hari ikintu umuntu akora nanone ibintu wenda tujyane muri story ukavuga ati uyu muntu nta discipline ashizemo n'uburyo wenda uri mu bantu bibaye ngombwa ko uteye intambwe muri mu bantu benshi uteye intambwe ukandagiye umuntu utabishaka kandi ngibyo ngize kumbaho byambayeho yumva ahantu gikuramo n'ikintu kimwe tujye tuba abantu bafite discipline noneho njyewe twe tuvuye ku ishuri turimo kwihuta ko ngiye nize externe nyine muri ubu noneho turagenda icyo gihe n'imvura yari yaguye ndabyibuka hari umumama wari yitwikiye umutaka noneho turamanuka mushyira mu muhanda ndibeshya ndamukandagira uwo mama ahita areba inyuma ngo ubusimba urabona ndatome umva rero nkubwire ko noneho ibintu bya filime guys bitubwira muri comment uyu munsi ibintu bya wari wareba filime noneho ukayireba ikarangira noneho nijoro ukarabirota mbabwira ibyo byababarira ubwiyongerewe n'abafite abasaza bantu bakundaga ibintu nyine agafilime karwari n'abandi n'ubundi utuntu tw'ubuhinde utuntu noneho wasanga bafatishije shumureta baranye gasanga batwaye turwaye umuntu nanjye mu nshirane byacana mama hamera akazi tukareba amagahinde nta kibazo bituye rero keta sinzi noneho tukajya tujya muri shumureta ibishyimbo bishizeho bya n'ibiki byaratubiro noneho agashiramo ka shumureta uretse ko kera shumureta yari igezweho n'imvune ya mbere twebwe n'amaso yo gusanzwe mbese tuhagize noneho ukagira shumureta kugeza ngo saa sita z'ijoro ubwo ukavuga ati mwamabare mukaza munsi kuza ko naryamye mwambabare birukana wari ikintu akatugurana kandi ubwo nizo kandi saa sita z'ijoro kandi tujya kuryama mu gitondo mufite classe none twari tujya kuryama naryama ngasubiramo byane nyine byose bikagenda yose nkabona ni njyewe uri gukina nkabona ni njyewe uri mutemenya mwana nyine wumva aragoye bwacya mw'ishuri wagenda nkabwira inshuti yanjye rero najyanye inshuti yanjye tugenda ariko ati wari ubizi ibintu byabaye ndabita akagafilime wamubwira uvuga wamubwira yose ukayirangiriza mukajyana n'ingihe kimwe noneho reka mukajyana mu cyaro urumva ahantu henshi umuntu utarahagera urabona amateleviziyo nyine icyo gihe twagiranye n'izabo primeri rwose bararana mbese noneho ubwo ngubwo twebwe wajyaga kureba ahantu nyine nko ku gasantere kuri butike ukagenda wambaye amagutunga umunyu kuri butike cyangwa ku muhanda cyangwa muri karitsiye ukagenda ugasanga wenda baramwishe mbega ibizi byabaye wagenda umva agatuma arashaka aragenda ntahagarara mu idirishya ntareba saa mbiri zirageze saa tatu zirageze kandi mu bantu umunyu saa tatu zirageze noneho saa tatu n'igice nkavuga ati nabo barayanyishe reka njye kugura umunyu nagera mu rugo bakambwira ese wabikiriye ugasanga batetse barangije maze ukuntu baga babigenje byo mutakenshi n'abana beza umwinshi wituye n'abantu beza noneho ubwo ngubwo ugasanga bariye banagiye mu nzu nyine banakinze igiti umubyeyi akaza ati nta soni twamutumye noneho akagukubita iki mutubwire bakagukubita bamutumye reba kera
akunda kubona gutembera bazitera kuzerera sha kuzerera nda kuzerera noneho njyewe ndabwira ukuntu byagiye bagenda guzera kundaga abantu bagenda n'abasura niranda n'inshuti ya mukuru wanjye n'ikundi wagenda bamusura ateka tukarya tukaryama iwacu barashaka n'amaguru ati suvuye n'ejo wagarutse oya baraza bagushaka papa ntabwo yagiye mwiraka ati ntabwo nyamukobwa ngo namubonye tuzira abantu yaba yatembereye mumbwire saa sita twajyanye tuyabona yakunda icyo ati nanura mbese ngo nagiye ndasabye uruza twamubuse kandi n'inyamirire ariko mufite ati ntabwo kwa mubyara wanjye nasa bajya kwa musaza bazambaye seriraze iyo wabaga barayeyo nari mwana byamye rwose basinze nta kibazo umva na saa yine ati mubyutsemo nasohoye saa sita ati mubyutse papa navugaga numva nabaho ati n'umumama aka kenshi umuntu aba yagiye muri famille ahose umwana uvuye baburyamo barahitse sebona yazereraga mfite nk'imyaka yanikaga mu wa gatatu se primaire yambaye ikintu twakunda kandi nyine baba bataramenye ubwenge n'iki none se wajya muri famille najyaga nanavuze ukaba nagamba famille y'ikuru wajya wikuraga abantu mbisi noneho mama yigeze yarandetse ndara yamiye makuru kuri telefone ko wabewe ko akazi nawe mu gitondo arabyuka ngo mu gitondo baba mfite ishuri najyaga ku cyumweru kwambara mfite ishuri none nabize mama yarakubitaga igiti umukandara babarira n'abandi bamwitaga yakubitaga umukandara wazi kinjira nabwo winjiye no mu marembo ugasanga wafunguye cyangwa agakubitaga atavuga shawe nzema arangira ati ntanubwo mvuze iki ndagukubita mpaka kuzibura ku buryo motari yazaga kudutwara ku ishuri na musaza wanjye asanga no kwicara bikananira ukajya wamusiba n'ishuri mbese twari mu mwana wambaye ishuri arambwira ati twebwe mugora mu gisiba ati niyo warwaye arakubwira ngo ihangane ndaje ndaca muri farumasi nzana imiti uri kujini umwana yarambwira ati kera mwana w'igisiwayo nyine yabonaga waba uri sere nyine yavuga ati acamadaga kwa muganga nabo arakomeza arabasereye witubwiye muri komite n'abo byavuga ati atari mama harimo byinshi bigiye kumbwira yarambwira ati reka mubwire ati njyewe tubibwe mu rugo nambwiye nise umeze utatumeze neza ati ndumva nameze neza numva nyine ndwaye nambwiye umunsi wasabye ubushyu ugataha arambwira ati oya ntabwo byakunda twebwe mu rugo nta muntu ubarwarana nta muntu ujya ubarwarana niyo urwaye aramuherekeza kuri farumasi akanamuherekeza ku ishuri iyi miti akayitanga avuga ati mujye muyimuha twebwe nta muntu ugisiba class kwa kundi uvuga ati wenda ngo warwaye cyuko sinjye nararwaye ashobora kuba family tuzwira mu rundi tutarwaye utanarwaye ariko abantu dukwiye class hari so mu buzima umuntu aba yanyuzemo cyane ukavuga ati mva izi story bus ntabwo naziba ntabwo nazikumbuye twebwe mu cyaro hari ukuntu abana nyine twajyaga kuvoma tugahamagarana ubwo nyine urugo rwa mbere urwo rwa gatatu tuzinga saa mbiri za mu gitondo rero mu weekend tutagenda twese turajya kuvoma tukajyayo tugakubita akajerekani tugende mwese mukajya umva n'uwafite gahunda mugahita wenda ateka ati nayigiye kuvoma tukagenda n'abana twaruhukiraga twagera mu nzira tugashyira hasi ibido tukicara ubwo turi kuribuka yewe tukicara
none rimwe byambaye ndiga ikigoroba muri primaire nyine twigaga ikigoroba batacyaho nyine mucyabera umunsi wose batajya ku ishuri none ubwo ngenda icyo gihe najyanye akabido ka 15 ndagenda ndavoma none tuzahari dutura ahantu twari tuzenewe dutura ndatura ndiyicarira ngiye nambona mama araje n'inkoni ati nta soni atuturisangaye turebye ku isaha dusanga saa sita zikari ubona agomba kwitegura twagitanyaga amasomo saa sita n'igice yanshakiye inkoni hafi aho inkoni isanzwe y'igitsina ahita afata akajerekani ati tugenda ati ndavuze ngo ngere mu rugo wowe wanyanze wangiye kwitegura wagiye ku ishuri hari ababyeyi barayiseriye ndaza yagisha umva story ni umuntu anyura bakiri muto kuri umva abari ndende abari nyinshi mwana yanjye ziri nyinshi wari wajya ahantu ugiye no kwarura ibiryo nyine wenda mwajya nko muri famille cyangwa ngubu nyine cyangwa mu rugo kirimo utuntu twatubayeho bakiri bato noneho ukuntu nyine wajyanaga n'umubyeyi we ati umunsi ni ubukwe tunabona ko wakana bamuhatora bikambara agakanzu ukajyana n'ababyeyi noneho mwagera abana bagiye kwarura ukarura urabona zaragera buri muntu wese ubikora agahita kuri ati none kandi ntajya none yirungiye w'amafuru cyane rwose ko badushaka ku isaha plate imwe tubana mu icana tukicara tugasanga namwe twebwe umva ku isaha nakabwa abana muze mwicara nubwo bakaba abana bazi kwataka bazi kurya rero shake tugatse ukavuga ati mara yanjye ahantu hose wiba amafaranga mu rugo ntabwo ngize nyine ko rero hano ukuntu nyine mwene yasaga afite amafaranga avuye mu gucuruza ukamuconga yagiye mucyumba aramaze kubara kugenda kureba n'abantu n'abari n'ijana cyangwa angahe cyangwa igihumbi kiba makeya akaza muri sekavuga bana ko ntacyo nabaha ko umuntu uri ahanga amafaranga bose umuntu uri amafaranga oya nawe ati umuntu witeje igihumbi nagitaye uwagitera gusa uwagitera gusa akabura n'ibivuga ati nawe nta n'umwe uhari akamusubire akituriza akadutega iminsi azana rwose utabite ayiwe kanaka ayo mandazi yakoresha ntabwo nyine umubyeyi bamurangurira twigana ngo yaranguriye umubyeyi ntabwo ashobora kubyirurirwa wumva umubyeyi ntabwo ashobora kubyirurirwa aravuga ati ubugizi nzacunga ugura supadipe abana supadipe nzacunga ugura supadipe nzajye akahita agushobora koromeri yarasanga nyine waguraga supadipe ishyira mu kiganza ku meza zimuzana shabira byinshi no kuri mino baravuga ati tega intoki zawe turebe shaga zitazikubiza yasanga hariho supadipe akazikubira supadipe ntabwo ari nziza ku bana ababyeyi nyine ntabwo bikunda supadipe ntabwo ari nziza ku bana noneho twebwe mu cyaro mbaza ngo kugira ngo zitera ngo kanseri ku bana ntabwo ari nziza ibaze ko hari umuntu mukuru n'ubwo ngo ushobora kuba supadipe mutubwire muri groupe arimo kigakora mutubwire muri comment section mutubwire imba gikunda supadipe kandi iyo uri umwana bakubwira ati hamwe n'ibiki bibazo tuzabaza abaganga dogiteri twumve ese supadipe wasanga wenda zimeze nka za ji baciye za nuza iriya ji narayinyweye ntabwo nigeze nkunda ntabwo wayinyweye amaji iriya ji baciye kandi hari ukuntu nyine wagendaga mu rugo rw'abantu ugasanga bateguye bakayifungura ntabwo wagize inyuma shagere kamubwire amazi cyangwa amata nakunda ibintu biryoheye wenda ntabwo ndi biryohere ariko bitari cyane iriya yakunaniye njyewe rero mbona ukuri Imana irinda abantu ibiki baravuga
abatubesha hano muri comment mutubwake iya nyine barayiciye muri clear barayiciye ko nta muntu uzongera kuyiba none reka mukora umwana kuri church wenda mugiye gusenga bamuhaye 200 yature bicaye wenda mbesa ijana 200 yature bahita nyagabanyemo kabiri yani ngo naturi ijana ibindi ijana nkarijya rero ijana 50 ikindi kintu ntabwo ati kimwe baza gutsinda urabita kandi cyane n'amaguru naje gusenga twebwe mu cyaro vuga ati reka kabiri bisanzwe n'amaguru ukavuga ati reka ndarya bombo cyangwa iki comment ni nyinshi gusa batubwire muri comment batubwire tuzagaruka tugire icyo tuvugaho nk'igitekerezo cy'abantu bwose bane mu media ariko rero bakoreshe ya family subscribe kandi nyine comment n'amasaha kuri YouTube yumva rero nakaza mu twira bakora byagoranye mu kige video samutwe mu dukunde n'indisha tuzagaruka mutubwire muri comment twongere sorry tuzaruhure mu mutwe muri comment mutubwire muti boys byari bimeze gutyo turaza kubona feedback muri comment section hanyuma tuzagaruka hanyuma abantu bakunda ibitabo ubyora ko murane mu by'amadocumentary mvuga ku mateka mvuga ku bantu banditse ibitabo icyo bivuga mujye mutubwira muri comment icyo mushaka shifu rwose muri comment section nyine mu media turahari kugira ngo dukomeze twubake umuryango mugari tuze tubahe show abo podcast nzari n'abandi beza batubwira ibintu byiza cyane hanyuma ariko kandi mwakoze gusa ngiye hari story mfite hari story nari ngiye gusa hari story nari utangiye nara muri comment baza kugira igitekerezo urumva ngiye ngo niga primaire na secondaire nari ndiga kayipe abantu bose twiganye nta handi muzi hose mugize muri comment nari ndiga kayi mubi none iki kintu cyabaye nyine numvaga kiri cyangwa wese yavuga nzaba president nzaba nyine umuntu wese mwana wese tekerezo cyashaka kuzaba none kuva ndiga kayi mubi none umuntu waze kwiserereza ndati kari umuntu wariga kayi none sigo tuvuga ngo please go subscribe tujye warizi uzaza kurisanga muri ibintu bya ngo subscribe share n'ibiki ati nyine do expecting hari igihe bimuka gusa abiga rwose dushyiremo imbaraga n'ishuri biga ashyiremo imbaraga kugira ngo nyine bizagende neza basi umuntu afite niyo diploma njye none nabiga bavuga ati njye nzaba umukinnyi wa film ukomeye ariko zizazibereka mu Rwanda niye film ukunda nabaye bakinnyi fan film nkunda ya mbere nyine nigiyemo kubundi wenyine nkavuga wenda nkunze ibintu bya filime n'iki filime yitwa Seburikoko nkunda muri comment mutubwire Seburikoko nawe bagavuga turabisa kavuga ati ni njyewe none rero umudo wanjye handi nagiye kumukubaza bava usanase buriya ikintu namukundiye noneho ni rero umudo wanjye ikindi tuvukira mu kwezi kumwe ikindi akunda gusoma ijambo akunda gusenga akunda filime yavuga mu bintu kabisa she's my role model dore ni bya filime ntabwo cyangwa se muri iyi minsi maraye filime yitwa isereri MI chapa sitko ariko nyine ni kuri MI izi nyine ndizeka umva mugenda kuri kabisa nabo mudafina genda muri ya filime nayo nyine muri minsi kabisa n'abandi batumva kandi n'abandi bose gukunda nitwa impanga filime narayeje urukundo rw'inzitane rw'inzitane iyo nyashika no twabagiye byaba
tuzaboneke tuzategura ikiganiro kivuga byashimye ndabizi urabikunda cyane ariko mbaye bizagenda neza nimukunda buriya umuntu akunda ikintu agisaba n'Imana yagikora kuri niyo media dukunda kubivuga uyu munsi biranga ejo bitanga ariko hamwe n'Imana no gusenga ejo bundi bose ibintu wifuza bikagenda neza Imana ikabiguha iyo ukunda gusenga cyane so okay wakuze cyane namwe bakunzi ba Niyonkuru media ndabizi ni ukuri umva nizere ko iki kiganiro cyose muzakira ibintu byo muzakire mu kirangize muzaseka imbavu nta kibazo kandi turahari muri za documentaire ni kuri ndahari ku bwanyu mwajya mwandika muri comment mwadushaka ibinono nuko mwabimbwiye umunsi kandi nabikoze yego mwetubwirwa muri comment hanyuma rero nawe ukunda gusenga kandi nanjye ndabikunda ko Imana niyo nkuru that's why nishoro yitwa Niyonkuru media nuko Imana niyo nkuru ibaranze Imana niyo nkuru rwose twasoze ariko naho tugasoza keza dusengera hanyuma noneho watumiye ntabwo ari mu rugo umushyitsi aho umugisha w'umushyitsi ese umugisha kwiye cyane nta kibazo twaba dusenge natwe turagushima ko wabanye natwe wagendanye natwe mu nzira twanyuzemo ubiteka tugiriye neza twabonye ubuntu bwawe n'urukundo rwawe turagushima ko ibintu byose twakoze bihaye umugisha turagushima mwami Yesu ko iki kiganiro cyacu kizarebwa kikagera kure mwami wanjye niwe udukundisha abantu twebwe abana b'abantu twakora ibyo dushoboye ariko mwami Yesu wowe utaradushizeho igikundiro ntibyakunda mwami Yesu turagira ngo twambike igikundiro twambike igikundiro kuri channel ya Niyonkuru mwami wanjye bana natwe kandi tugirire neza tugiye gutandukana buri wese ajya mu nzira ziwe utugirire neza kandi ubane natwe tugusabye tukwizeye mu izina rya Yesu amen. Wakoze cyane kandi icyo nababwira uramutse ufite ikibazo igitekerezo cyangwa inyunganizi turahari ku bwanyu ubize hano muri comment section hanyuma na Niyonkuru media icyo duhora tubifuriza Imana ikomeze yagure kandi wowe intambwe zanyu turabakunda cyane hano kuri Niyonkuru media wakoze cyane Kev. Wakoze cyane. God bless you. Thank you.